sitera ukuntu nayubahaga cyakwasa kampani seregiti seregiti yo narayemeye ariko indi hari none y'inkinga ngo ni matunda matunda uragenda nayo yaye nibere ngo muvemo musonike fata ka video wowe mfata video ngiye mubwire mbanze mbwire abantu ibintu sitera yakoze sitera ubundi niyo kampani y'imodoka umuntu yizeraga uzi uzi numvaga sitera nifuza kuba nagendana nayo buri gihe ejo bundi nayitegeye muri gare ntabwo bwamenye ngendanye nayo ngiye mfata video mbivuga ibyayo byose uzi ko ejo bundi nagiye muri gare ngo bafite nanone umukongo niba ngo ni nyiragasazi ngo ni nyiragasazi ngiye ndashaka kumfata video nkabivuga huzi umukobwa arifashe bagutukiye abakiriya twicaye mu modoka mfite tike yabo ariko ndarumiwe ndibaza iyi kampani koko abantu bose abantu twari turi kumwe mu modoka nuko tike nayisize mu rugo na purake iyo modoka mba nyivuze twivaze turi mu modoka turi kugenda ngiye kumva shoferi atutse abantu z'abagenzi arabatutse ngiye singiye kubeshya sitera ukuntu nayubahaga cyakwasa kampani seregiti seregiti yo narayemeye ariko indi hari none y'inkinga ngo ni matunda matunda uragenda nayo yaye nibere ngo muvemo musonike ariko sitera ngiye ejo bundi imodoka bafite imodoka zikorera ku gihe uzi nuze pengo reka nkubwire imodoka zabo zikorera ku gihe wese kutafata video ubu uri kumwe ngo mura setting nakubeshye bakorera ku gihe ariko ashahabamo abantu bavuga nabi none sinzi umushoferi ko barifashe baramubwira ngese nguko muri mu muri kutubwira nabi ariko ngo mwebwe ngo umuntu ngo nakaborohere ngo nimushaka kugira aha nabati mwacetse ko mbona shoferi nawe ameze nkuri ya mukobwa wabo ngo nyiragasaze nge nahise numirwa mana kuva nuza iki nayo ndi muri gare nyabugogo icyo gihe nari mvuye irubavu ndaza sinzi ukuntu naje ngeze ngera muri hariya muri gare nyabugogo ngo ngiye gutega nagiye nacyakoza nagiye hariya muntu uze muri ahari abakatira udutike ndagenda nkatisha agatike singiye mu modoka shoferi yatangiye tukaba nuza abagenzi nawe atimaye none haje umwana hari umuhungu wa hano nuze kabarondo ni kabarondo uya ni inaha muri ngoma nabona bonye baza bahagarara muri ngoma umwana umukobwa yari arwaye avuye kumuzana ku ishuri mwana arangije mwana umukobwa yihagarariye muruze yahagaze umuhungu ahagaze ku muryango ari gushaka ukuntu yinjiza mushiki we arwaye umugingo arangije ushoferi baraje ngariko ngo ngaho ngo uhagaze muruze nge si kubera ko ntazi no kuvuga nabi guri ntago nasha ngariko ngo ngaho ngo uhagaze mu muryango ushaka iki ngo arese ngo abantu bakinje sho numva ndumi mbabari ushyireho video byose ndabivuga iriya kampani ukuntu abantu bayizera n'ukuntu uriya mushoferi yitu havuga nabi aragatsindwa n'imana sinjye kandi abantu ni kuri abikura habakiriye serigiti yo ni imbyeyi iriyayo serigiti ubundi ni byu ibiguruka hako sitera rwose nikomeza biriya bintu zikura habakiriye ntabwo wabwira umukiriye ubwa mbere ubwa kabiri ngo ejo azagaruke ntibibaho nanjye ari njye maze sinzongera no gutegira kampani nzajya nyine ntegare ritiko na serigiti ni nayibona ntegare ritiko matunda yose ngiye kubeshya sinayitega matunda wo kuyitega nyine ubwo urugendo narusubika kubera iki reka nkubwire impamvu pengwe impamvu ndi kugwa ngo matunda sinakongera kuyitega uribuka ndi kujya nuza kirehe nafashe imodoka hari nakubeshye ahantu bagendera iminota 30 yahagiye isaha mpita mvuga ngo ibingibi byabo nahise mvuga ati wapipe sinzi noneho undi muntu ugeze kumbwira ngo nagiye ngo nagiye ngo muri matunda ngo tugeze kabaro ngo bari bari hafi kugera ikabarondo ngo bageze za kinzovu ngo umushoferi ngo arababwira ngo imodoka irampfanye ngo arahagarara ngo bavamo barasunika nshya narensetse ariko nyine mani wumve ngo sitera irakabije niho uriya mushoferi nanabivuge yavaga kigali ari kuza muri ngoma ariko nshya yabwiye abantu nabi numva birambabaje njye nuko itike naziyeho nayibagiwe nari kuyifata purake y'iyo modoka ngahita nanayikubwira sinzi noneho ukuntu umuntu ajya arifashe ngo kandi ngo mwege akazi ngo wagira ngo umwaka ejo ngo mutazi ko hari abandi bagakeneye bari bamuhaye nyina umugabo ubona ko hari umugabo nyine wenda kuko abantu uko bigaragaza niko tubabona njye n'umuntu wumvaga ari umuntu wiyubashye ntahate uyu muntu ariyubashye ahubwo shana nahise mbona ari zero mbega umugabo buriya ko yabwiraga abakiriya nabi kuriya abagenzi akabagenzi nabo ni abakiriya kuko yababwiraga nabi buriya mu rugo rwavuga gute nabi wagira abayavuye wabashwanye n'umugore akaza gutura umujinya abantu twe tuba twifite siteresi zacu natwe twateze byatuvune wangiza ukiva tukajya kwabira urabire kurinda wowe urabwira abantu nabi kubera iki wumve ngo byababaje abantu buriya n'ujya utwara abagenzi jya umenya ko harimo abantu bagiye batandukanye ati kuko reka nkubwire ntabwo yari azi neza yuko njyewe nzicara kunduze kuri kamera ngo mbivuge ndabivuze noneho ikizaba ni wantera ubwoba.
honera ubwo ari kampani ngeze tanera ubwo urumva se man wowe ubundi urashyiraho uryara shyiraho ngiye mbivuge hawe se ndavuga ndavuga ngeze ryari ibyo nari kuvuga ko numva n'ubundi namaze kubivuga utarana setting kamera ko ni hahandi bintu byo kuzajya tujya gutega kamana namwe ujye wumva ko ari ikibazo yumva ko ari ikibazo hauzi kwifata mwana muntu reba kuva mu gitondo mana burya niba ari ikintu cy'ambere nabonye abantu birirwa na stress zinarenze uzikwirwa na stress zawe ukajya kwa n'umuginga w'umushoferi nawe akuza ngeze indi stress ni ibintu bikaze mana rero kubona mu nginga nkuriya nge nifite stress zanjye nivire reba nari mvuye rubavu nageze hari ikigali hafi saa 10 iyo nageze saa 8 twahagurutse saa 9 n'igice twahagurutse saa 9 n'igice umushoferi cyakoze pe naramwemeye azi gutwara azina n'imihanda bitari minuzi itari makavuyo yakase imihanda ariko avuga nabi nubwo atwara neza ariko avuga nabi nje naga kantu karana gashimye ibintu byo kuvuga kuri akuzi ko abagenzi abagenzi ikindi kintu nabonye reka ngubwire nacyo ndibuze kuvuga ndibuze kuvuga numara gusetting se byanze settinga neza nari abashoferi ngo abashoferi nibo bateza nimanuka wewe ugenda uvuga nabi wishyizemo abantu abafana ngabafana nayo nayo ruko n'inyumbuye ngabafana none wewe kama setting ako ngako n'umundi se ko nani abagenzi nyine rero kubabwira nayo imana biriya se eh ugira eh birakora nuko uvuga ngo umushoferi ugenda uvuga kuri telefone ngo mwaca abantu nuko uvuga kwita aba telefone ngo batwaye imodoka ngibinyabiziga nta umushoferi ushobora kubura kwita aba telefone ujya kuma ngaro ngo uhagaze hehe ngo hagara ngo unze nkwere ifoto rifuti bazo utwaye abagenzi mwe nita uyu muntu we naribi setting aro hari ibintu narindi kubwira abantu kuri kamera ndaje ndakubwira wumva nuko niko biba bimeze ni ukuvuga ngo njye ntabwo nyine ntinya kuvugisha kuri we setting fresh neza none nkwereke setting naho wundi ubu nkuyu wari umamagaye wabona ushaka gutega ngazina uratega iyi company kuze muri ejo cyaka no fatality nabo nani kukubwira ibintu rero by'abashoferi bitaba amatelefone batwaye imodoka ugasanga umugiye ngo yakoze impanuka hariya ahubwo no kutayikora ni igihombo no kudakora impanuka ni igihombo wagenda uvugiye kuri telefone ukavana none nabonye hari ibishoferi bigutwara ukajya kubona kirivaje kirikweza gise kigire gutya kuba kiko kiri kuri iriya modoka kijyanye hehe reba kure kuri imodoka mwana imodoka ifite amapine angahe ukarekura uhetse abantu harimo abantu mwana bafite ikintu bazaba njye narabirebye ndatinya njye narashakishije n'imodoka nzajya ngenda nayo urushoferi utazajya rugenda rwirarira ndabibura dore abashoferi barifa tukajya kubona ararekuye amahe nkaba ati ko umuntu yiriwe ari gutwara ubu izi saa ehe mwiriwe saba nta kibazo uragiye saba nanjye hari akantu ngiye kubabwira abantu ariko mu kanya mani niba byanze ngo nyine